Imijugujugu imeze neza navuga ngo imijugujugu imeze neza kuko idutera gukomera ndetse tukumva ko izo turimo dushigikiwe n'Imana atari twe tubirimo ubwacu ahubwo ari Imana iri kuyobora mu izina rya Yesu. Totila salame ketanga niwo kosegra shalala tezini kota lalongo era meni botala idizi nikitasema la talabini fo egra ntabwo azakundira kubirengeza biteguza ukuri na ntabwo azahunikira uryamye waba uri muri business waba urwaye aho waba uri hose wumve ngo Imana imanuye no gushyira mu mahoro ije kugutabara mu izina rya Yesu. Imana ije kugusubiza, Imana yantumye irambwira ngo ije guhangana nizahangaye ubuzima bwawe. Imana te kose ega notila elasema totiki salame kuegrai era lala elande motasema ralande kutegrai. Imana izanye ijambo ry'isiringiro mu mutima wawe, Imana izanye ijambo ry'isiringiro muri uyu mugoroba iravuze ngo ije gushyira mu mahoro mu mutima wawe. Yubukwe amagambo y'Uwiteka agushyize muri business, amagambo y'Uwiteka agushyize mu gitabo cy'ubugingo. Icyo usabwa ni uko wizera muri uyu mugoroba. Notela mesalande kosinima atandukanye n'ay'abantu yayandi bavuze bakuvuma yayandi bagusengeye nabi. Dufite abantu bagusengeye Imana yanyeretse, bagusengeye ugira ngo ni umugisha bagusabira kumbi bari mu kugutongera kugira ngo ntutabarwe, kugira ngo ubukwe bwawe ntibube, kugira ngo urugo rwawe ntirukomere, kugira ngo ntubone akazi. Ariko amagambo y'Uwiteka aje kuvuguruza ibyo z'abantu mu izina rya Yesu. Uwiteka aje kuzava he umaze igihe ubona nta butabazi buhari. Reka nkubwire, umaze igihe ubona nta siri ihari, umaze igihe ubona nta kerekezo gihari, umaze igihe ubona muri make izo warebaga zose wabonaga nta kigenda muri make, umaze igihe nta cyerekezo kimibereho ufite, umaze igihe nta gahunda yo kuba ubona imbere yawe. Komeza. Gutabarwa kwanjye kwava he? Gutabarwa kwanjye kwava hehe? Bakunzi bacu kandi bakunze b'ijambo ry'Imana, turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana nabane namwe aho muherereye hose. Uwiteka Imana abagirire neza. Nuko waba udukurikiye urwaye, waba udukurikiye uri mu bibazo bitandukanye, ariko ndagira nkubwire ko Uwiteka Imana ari mu ruhande rwawe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo sinzaguta kandi sinzaguhana. Uyu munsi nk'uko mubibona twongeye kandi gutumira umukozi w'Imana. Mumaze kumumenyera ku masheni yacu, n'uyu munsi twongeye kandi twamuhamagaye kuko benshi bagerageza kubidusaba. Uraho neza nyakubahwa? Muraho neza munyamakuru. Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe cyane. Amakuru y'iminsi turashima Imana iracyaturinze. Yego. Buracya bukongera bukira mu make ni amashimwe. Yego. Kuko Imana ikiturindishije ubuntu bwayo. Yego. Imijugujugu imeze ute? Imijugujugu imeze neza. Navuga ngo imijugujugu imeze neza kuko idutera gukomera ndetse tukumva ko izo turimo dushigikiwe n'Imana atari twe tubirimo ubwacu ahubwo ari Imana iri kuyobora mu izina rya Yesu. Urakoze cyane. Imana niyo iyoboye. Kuko umwami Yesu ankunda nda mahoro no mu byago nzagira gutaririmba. Haleluya. Naho ndiho naho napfa. Iki ngezi nuko nkundwa n'Uwiteka, nakangwa n'abantu ngakungwa n'Uwiteka. Izo bifite agaciro mu mutima wanjye ndetse n'ishimwe rikomeye cyane. Urakoze Daniel. Reka ngusabe kugira ngo ubanze usenge Imana kugira ngo dutangire ikiganiro cyacu. Karibu nisengesho. Data mu izina rya Yesu tugize umugisho kuba hano uhabwa icubahiro, turi kumwe n'umukozi wawe Mana. Ndasenze kuko wabanye natwe mu gihe cyatambutse n'uburacari kumwe natwe. None tugiye kumva ubutumwa bwiza, tugiye kumva amakuru Mana washize ku mutima wacu,
ureke umuntu uri impande n'impande udasiba gukurikirana Imana Irahari TV ndetse n'umuvugizi mushya TV umuntu wese wakurikirana aya makuru muheza umugisha mu izina rya Yesu Kristo umuhire muri byose ndetse bakomerere mu ijambo ryawe tugwiza imbaraga twumva ino message mu izina rya Yesu amen urakoze cyane urakoze kubwisengesho ryiza uduhaye usoreje ku ijambo rivuga ngo tugwize imbaraga yego kugwiza imbaraga ni iki Daniel mu buryo bw'umwuka mbo kugwiza imbaraga mu buryo bw'umwuka no kwihangana harimo kwihangana ndetse ukihanganira ibigeragezo yo wihanganira ibigeragezo urasenga bigatuma hari izindi imbaraga ugwiza z'umwuka kuko umuntu utihangana nti yabasha kunezeza Imana kandi nutizera ntiyanezeza Imana ariko iyo wamaze kugwiza kwihangana ukagwiza kwizera izo nizo mbaraga niko kugwiza imbaraga z'umwuka Imana ishimwe cyane urakoze cyane kubera ko mu mwuka turageragezwa tugaterwa imijugujugu ariko ufite kwihangana no kwizera yaguhamagaye na kwambia uba wagwije imbaraga z'umutima urakoze cyane Daniel uyu munsi utuzaniye iki niki uje kubwira abakunzi bacu muri rusange mboje kubwira abakunzi b'Imana Irahari TV ndetse n'umuvugizi mushya TV ndababwira ko Imana itabara kandi Imana irinda ijambo ryayo kugeza risohoye mu izina rya Yesu karibone ijambo ry'Imana Imana ishimwe cyane ndasoma ijambo ry'Imana mbere y'ibindi byose ariko nanabaramutsa kugira ngo mugubwe neza mukomerere mu mwami mutanyeganyega Imana irabakunda cyane aho warenganiye hose Imana iragukunda ni ijambo dusanga muri Zaburi ya 12 umurongo wawo wa gatandatu reka nsome Zaburi cyangwa se nimbanzu harebe nawe buriya nuzajya wumva umuntu avuza ahantu agiye gusoma uje ureba kugira ngo urebe nimbi uzavuze bihwanye nibyo yasomye reka turebe Zaburi igice Zaburi ya 12 umurongo waho wa gatandatu yego 12 umurongo wa gatandatu yego kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro kubwo gusuhuza umutima k'umukene nonaha muri uyu mwanya nonaha muri uyu mugoroba ndahagurutse kugira ngo ishire mu mahoro yego hari ibintu zawe Imana yambwiye wanyazwe hari ibintu zawe zatakaye mu gihe kitambutse hari amateka yawe yangirijwe n'abantu ariko Imana ivuganye nawe muri uyu mwanya iravuze ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro wowe wari umasigiye ubabaye nta kerekezo cy'ubuzima ufite Imana yanyeretse izo wagerageje gukora zose n'izo wagerageje n'abo mwamenyanye bose zakubereye inyatsi waranyazwe wanyazwe byinshi bitandukanye abo wegereye bakubera inyatsi uranyagwa mu buryo bwinshi butandukanye ariko ngutumweho Imana yavuze ngo kubwo kunyagwa wanyazwe Imana ikwitegereje isanze wararenganye iravuze ngo kubwo kunyagwa noneho k'umunyamubabaro gusuhuza umutima k'umukene nonaha ntabwabeje Imana ihagurutse ukimara kumva iyi mesaje wumve ko Imana ihagurutse kandi ije gushyira mu mahoro kuko ibonye agahinda n'imibabaro yawe kuko ibonye gutotezwa kwawe wanyazwa agaciro na benshi uranyagwa byinshi bitandukanye ariko noneho noneho ndahaguruka noneho niko uwiteka avuga mwamenyereye akanwa k'abantu mumenyereye akanwa k'ababavuga nabi akanwa k'ababatoteza akanwa k'ababarenganya ariko n'uwiteka Imana ubivuze kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro hari izo wanyazwe cyane uri gucuruza uri muri business uri mu gusenga uri mu itorero hari izo wanyazwe ariko kubwo kunyagwa izo zose wa munyamibabaro we Imana iraje ije gushyira mu mahoro hari amahoro ugiye kwakira muri uyu mwaka hari umunezero ugiye kwakira mu izina rya Yesu hari izawe bigomba kugaruka hari agaciro kawe kagomba kugaruka
Totila salame kosegaye hari se bigiye kugaruka hari amateka yawe agomba guhinduka kandi nabwo ari kera nago ngusaba ngo genda wonge rusenge umasigi usenga umasigi uhamagara imana umasigi uhamagara Kristo ubuzima bwawe ariko imana iravuze ngo kubera kibonye kubatakambye ugasenga imana Notela salame kosini kwegra imanije kukuvana muri iyo mibabaro wabuze umuntu wabwira ibisawe abantu warabatakiye ntibakumva utakira bene wanyu ntibazumva utakira abahanuzi ntibakumva utakira abapastori ntibakumva utakira abashumba ntibakumva ariko uwiteka waguhamagaye wakwemye aravuze ngo aje gushyira mu mahoro yego hari ibintu se bigiye kuja mu mahoro Hey, hari ibintu saba Imana igiye gushyira mu mudendezo. Ndetse nawe ubwawe ugiye kuja mu mudendezo wubatse urugo ugira ngo ubonye amahoro ariko ntizakunda urara ku nkeke urarurira wararwubatse rurasenyuka ariko Imana yatumye ngo kuko wanyazwe izari z'agaciro Imana irahagurutse kubera kutabonye amahoro wari wiringiye amahoro ariko yambwiye ngo n'inyamahoro ije gushyira mu mahoro kuko wanyazwe byinshi bitandukanye Niko Uwiteka avuga ndashyira mu mahoro uwo bacurira La tepeziki tasanga igrai ndagira ngo utanire uneserwe waburyamye waburi muri business waburwaye aho waburi hose wumve ngo Imana imanuye no gushyira mu mahoro ije kugutabara mu izina rya Yesu Imana ije kugusubiza Imana yantumye irambwira ngo ije guhangana nizahangaye ubuzima bwawe Imana tekose ega notila elasema totiki salame kuegrai era la elande motasema ralande kutegrai Imana izanye ijambo ry'isiringiro mu mutima wawe Imana izanye ijambo ry'isiringiro muri uyu mugoroba iravuze ngo ije gushyira mu mahoro mu mutima wawe Amagambo y'Uwiteka ni amagambo atanduye Amagambo y'Uwiteka Imana ni amagambo atanduye hari abantu bakubwiye yanduye hari abantu bakwatiyeho mabi yanduye ndetse wabaza umutima wawe urakomereka uri mu itorero uri muri korali urakomereka uri yatandukanye urakomereka wari pastor urakomereka wari umushumba urakomereka ariko Imana irebze izo bikomere zawe zatunyure ku muhamagaro ariko Imana ije gushyira mu mahoro kuko wasuzuguwe Noteta ela sala elande kosegra. Wowe Imana ije gushyira mu mahoro mu izina rya Yesu. Bihanuye nk'umuhanuzi w'amagaho n'Uwiteka. Oti ela semanda. Loli elaya. Lote elaya igikwegraya. Nasi elande kosinima. Lo penifo egraya. Imana ije gushyira mu mahoro mu izina rya Yesu. Niko Uwiteka avuga ndashyira mu mahoro uwo bacurira ingone amagambo y'Uwiteka ni amagambo atanduye ahwanye n'ifeza ageragejwe mu ruganda rwo mu isi avugutiwe amagambo y'Uwiteka atandukanye na yayandi y'ababandi amagambo y'Uwiteka atandukanye na y'ababandi bagusuzuguye amagambo y'Uwiteka atandukanye n'isabandi amagambo y'Uwiteka aje kugusubiza mu rugo rwawe amagambo y'Uwiteka aje kugusubiza mu kazi wabuze amagambo y'Uwiteka atumye diplome yawe igira agaciro amagambo y'Uwiteka atumye imiryango yagutaye ikugarukira amagambo y'Uwiteka atumye ushwambagara wari wambaye ubwamurwa ukambara umwambaro w'agaciro Helibozi ni kusenima amagambo y'Uwiteka akuarefega yubukwe amagambo y'Uwiteka agushyize muri business amagambo y'Uwiteka agushyize mu gitabo cy'ubugingo icyo usabwa nuko wizera muri uyu mugoroba Notela mesalande kosinima atandukanye n'ay'abantu yayandi bavuze bakuvuma yayandi bagusengeye nabi dufite abantu bagusengeye imana yanyetse bagusengeye ugira ngo ni umugisha bagusabira kombi bari mu kugutongera kugira ngo ntutabarwe kugira ngo ubukwe bwawe ntibube kugira ngo urugo rwawe ntirukomere kugira ngo ntubone akazi ariko amagambo y'Uwiteka aje kuvuguruza ibyo z'abantu mu izina rya Yesu Uwiteka azabarinda
azabakiza abiki gihe iteka ryose. Uwiteka azabureba muri Zaburi ijana na cumi na kabiri. Yego. Bwana asifiwe. Asifiwe sana. Ushaka ko tuganira ku ijambo. Bwana asifiwe sana. Amen. Zaburi. Please. Undebere muri Zaburi ijana na makumyabiri na rimwe. Ijana na makumyabiri na rimwe. Yego. Yego. Wahabonye? Yego. Ijana na makumyabiri na rimwe. Yego. Bwana asifiwe sana. Amen. Zaburi ijana na makumyabiri na rimwe vuga. Makumyabiri na rimwe. Yego. Soma hari tuendeleshe sana. Kusema ujumbe hii Mungu ametupa. Yego. Indirimbo y'amazamuka. Iyi ni indirimbo y'amazamuka. Imana igiye kuririmbira ibibazo zawe. Ni indirimbo y'amazamuka. Imana igiye kuririmbira akazi kawe. Ni indirimbo y'amazamuka. Imana igiye kuburana n'abakuburanyaga. Ni indirimbo y'amazamuka. Imana izanye mu buzima bwawe. Kandi nimukaze ufata amagambo nk'asanzwe. Ubu ni ubuhanuzi Imana yampaye. Ndugurira amaso yanjye ku misozi. Umaze igihe wurira amaso yawe ku misozi. Imisozi ni iyihe? Ni babandi waturaga ikibazo bakakireba nk'abatakibonye. Wagiye no ku musozi gusenga utaha nta gisubizo usanye, utaha wivovota, uragerageza muri zose ntizakunda. Amaso yawe yari amaze igihe ari ku musozi. Endereshe. Gutabarwa kwanjye kuzava he? Gutabarwa kwanjye kuzava he? Umaze igihe ubona nta butabazi buhari, reka nkubwire. Umaze igihe ubona ntazi rihari. Umaze igihe ubona nta kerekezo gihari. Umaze igihe ubona muri make izo warebaga zose wabonaga nta kigenda. Muri make umaze igihe nta cyerekezo cy'imibereho ufite. Umaze igihe nta gahunda yo kuba ubona imbere yawe. Komeza. Gutabarwa kwanjye kwava he? Gutabarwa kwanjye kwava hehe? Gutabarwa kwanjye kwava ku Uwiteka. Umuntu gutabarwa kwe guturutse ntabwo ari mu bakomeye, ntabwo ari mu bakaka. Oya, guturutse ku Uwiteka. Ndi kugusengera muri iyi minsi. Notatikizalamenibosangega. Gutabarwa kwawe guturutse ku Uwiteka Imana. Ubu ndi mu masengesho y'iminsi myinshi. Ndi gusengera abanyarwanda n'abanyamahanga bose. Ndizera ko uyu mwaka ubona igitangaza k'Imana. Waba uri umuzungu, waba uri umwirabura, aho uri hose, aho uherereye hose, ndimo kugusengera kuko Imana yambwiye ngo hari ibisubizo zanyu zafatiwe mu kirere. Ariko ku bw'amasengesho ndimo senga, hari ikintu ugiye kwakira. Numara kucyakira, nubwo utampamagara, uhereze Imana icyubahiro, uvuge ngo Imana yumvishe gutaka k'umuhanuzi yahamagaye mugihe nk'iki. Nyarimo ariko gutabarwa kwawe kuge guturuka ku Uwiteka. Bwana asifiwe sana. Yego. Ntazakundira ibirenge byawe. Ntabwo azongera kwemera abantu basitaza ibirenge zawe. Ntazongera gukundira ibirenge zawe ko bitemu. Ukurinda ntazahunikira. Hayiwe totila sala meketa ngani wokosega shalala tezini kota lawango era meni botala idizini kitasema la talabini fo egra nabwa zakundira kubirengeze biteguzo ukuri na ntabwa zahuniki zamu wawe azasinzira kanda uryana wowe ukagira ngo ari maso kandi zama aba yasinziriye. Hari n'igihe yambwira ku gipangu cyawe izijya agacuho igasinzira. Ariko hari Imana ibonye ko hari imigambi Satani yari afite iravuze ngo ntabwo izasinzira, ahubwo ikubereye maso. Imana ni nziza. Ni ukuri kw'Imana. Amen. Ukuri na ntabwo azasinzira. Hari ijambo ryambwiye ngo bamwe biringira amagare, n'ubundi riba muri Zaburi 8:20. Bamwe biringira amagare, abandi bakiringira amafarasi. Ariko twebwe twamaze kwizera, twebwe tuziringira izina ry'Imana yacu. Niryo tuzagumaho. Ntabwo tuzajya muri za nyabingi, ntabwo tuzajya mu bapfumu, ntituzajya kwa Rutanga rw'amahoro. Tuzajya ku Mana. Yego. Amen. Amen. Ntabwo tuzajya kubashika, ntituzajya kubakonikoni. Oya,
ahubwo twebwe tuziringira izina ry'Imana yacu. Bazanga batazemera, bavuga batavuga, Imana yacu irakora kandi ikindi ifite gahunda nziza ku buzima bwawe. Utarabo yamaze gupanga kugomba kuba hari izo yaguteguriye. Uyu muteguro w'Imana ugomba gusohora ku buzima bwawe. Baroge cyangwa nibaroge, uyu muteguro ugomba gushyikira ubuzima bwawe. Yego, Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cyawe cy'iburyo bwawe. Uwiteka niwe murinzi wawe, Uwiteka ni igicucu cy'iburyo bwawe. Muri maca kurinda izuba, izuba ry'ibigerageso, izuba ry'intambara, imvura y'amakuba. Amen, amen. Hari abantu bazabona imvura igwa bakavuga ngo ni umugisha utumanuki. Imvura ntabwo ari umugisha, imvura yaje arije kurimbura abanyabyaha. Amen, amen. Impamvu nawe zamugoye cyane kuvuga mesaje ngo imvura izagwa, nuko abantu batari bazi imvura, bumvaga yavangiwe, yavuga ngo imvura izagwa abantu ntibasumve. Ariko wari Uwiteka ugiye kurinda imvura y'ibigeragezo. Amen. Ikikwereka ko imvura iyo yaguye amazu ajya asenuka, iyo yaguye abantu bazabapfa, warangiza ukayibata. Imana ikurinda imvura y'ibigeragezo mu izina rya Yesu. Uwiteka azakurinda ibibi byose, ikibi cyose. Tekizi ni mutasi, uyu mwaka kurindwa n'Uwiteka. Ibibi byose zari zarakwandushe, karande y'imiryango yakugendagaho, imivumo yo kwa ba sogokuruza wanyu, kwa ba bene wanyu, kwa ba nyokobukwe washatse, Imana ije kuyigukuraho mu izina rya Yesu. Amen. Uwiteka azakurinda amajyana aza. Azakurinda amashanama. None ukageza iteka ryose. Utangiye jioni ya leo, uhereye none ukageza iteka ryose. Amen. Zamuri Imana icyubahiro. Imana ishimwe. Note era segay. Ndi kuri kamera nyobowe n'Imana, ugiye gutabarwa. Ugiye kubona gukora kw'Imana. Ugiye kubona imirimo n'ibitangaza y'Imana. Ugiye gutangira gutabarwa. Umaze igihe urwaye warabuze uwagukiza, umaze igihe uri ku gisasiro cy'uburwayi, washatse umuryango biranga barakwanga bose, wagiye mu mahanga ugiye gushaka ubuzima ariko nta mahoro wabonye, hari Imana ije kuzingura ubuzima bwawe, ibivane mu gaco k'umwijima ibutereke mu munezero mu izina rya Yesu. Heteki elase, hari Imana ije kugutereka abantu babona gutazaba. Hari Imana ije kukwereka inzira ugomba kunyuramo wowe, icyo waba uri cyose, nawe wa muhanuzi we wamaze kwivanga n'abanyamahanga witwa pastoro, ariko ubupastoro bwawe Imana niri mu kubona witwa runaka, hari titire wihaye Imana itakubonamo, ariko Imana iri kumbwira ngo jya kuwufatira neza, Imana yongeye kugarukeho. Elance, ela elande kote gaya. Hari abantu bita ba profete, ba pastoro, biaya matitira atandukanye. Kwizi mbuga mureba, Imana igiye gukubura. Imana iri kumbwira ngo igiye gukubura, kubera ko hari abantu benshi bagiye batuma abantu batakira imigisha yabo. Hari abantu bagiye bacingira imigisha y'abana b'Imana, bagasenga ibidakwiriye, ariko Imana, Imana ubwayo, Imana ubwayo, Imana ubwayo ije kubakubura. Ote elasema ilali elai toki elasema lo elai nimutiyana. Imana ije kubakubura kugira ngo isoze icyo yagambiriye ku bana bayo. Notera, hari abantu bari kurira ku bwanyu kubwiye izo mwakoze, ariko Imana nkorera, Imana yamamagaye, Imana imagurukije kugira ngo ndebere itorero ryayo mu gihe nk'iki. Imana yambwiye ngo ije gukubura, igihe cyo kwimenyera kirarangiye. Yewe muhanuzi we, yewe pastor eta elayo, niko witwa, ariko Imana si ko ikubona. Imana ije gukubura. Nutihano, nutihano we n'akagakomeye cyane. Netalaberi ya saidi kuwa tuteli ya sedai no mefo egai otiki salame wa kino cyo andi mumbira nutihana, wowe wowe nutihana, Imana izakikubaza. Nge no gusenga Imana note elai de saidi kuwa, ariko Imana ije gutabara abantu bayo. Imana
Imana yambwiye ngo wa munyamasezerano we umuntu wese witwa ko afite isezerano yahawe n'Imana yitwa ko Imana yavuganye nawe nubwo baba baravuganye ari mu cyumba ryane yaba yarakoresheje umuhanuzi uwo ari we wese Imana yambwiye ngo Poli elas, no penifegraya, asenge amasengesho, yo kwiriza ubusa, yiriza ubusa, yererane n'Imana, umunsi umwe, hari ibintu zawe zari zarasambye, zari zarahagaze, zari zarabusisira, kandi zafunzwe n'abitwa ngo ni abakozi b'Imana, ariko Imana yambwiye ngo, ije kubifungura mu izina rya Yesu, nange ndi kugusengera, hari amasengesho Imana yamaye, yanegetse kugusengera, ndayasenga, ariko nawe, usenga amasengesho y'umunsi umwe wegerana n'Imana ubora amahirwe yawe ndi kugusengera nk'umuhanuzi kugira ngo bigende neza mu izina rya Yesu iyo niyo message nambukije hotela sema nge gusenga Imana ufata amasengesho y'umunsi umwe nange ndi gusenga kugira Imana yamaye kandi ndabizi neza ko bigomba kugenda neza wowe ukeneye wasubijwe wowe wacitse intege hari uwo wananiriwe hari uzakunaniye wa mupastoro we witwa pastoro niko wiyise ariko Imana nikubona witwa umuhanuzi niko wiyise ariko Imana nikubona ariko Imana yakuntumyeho Imana ikeneye kongera kukugarukaho ubundi ndibusha mpamagara nyandikira ngusengere Imana nyandikira wature wihane ngusengere Imana ariko nutiyana Imana ikuvanye mu nzira Imana ikugize akabarore w'Imana ije guhangana nawe mpamagara kuri 0781 71 96 mirongo 41 mirongo 96 komeje amasengesho komeje amashengesho ndagira ngo ngusengere Imana muri aka kanya uzongera kugaruka zanye izindi message zawe Imana yamaye senge amasengesho y'umunsi umwe wa munyamasezerano we uge kubona ukuboko kw'Imana uge kubona gukora kw'Imana si igipindi n'ubuhanuzi Imana yamaye kugira ngo mukusanire data mu izina rya Yesu ndaseze muri uyu mwanya senge abari muri Afurika senge abari mu Rwanda abari mu mahanga impande zitandukanye Mana data bagirire neza mana data begere cyane ubwiza bwe bubagote buri kimwe cyose bakeneye babashe kucakira mu izina rya Yesu bongere bakiri humure bongere bakomere ababusi humure babonere humure kubw'ijambo ryawe ababusi nsira babone nsira kubw'ijambo ryawe urasto Nazareti amen Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu hari abantu bakomeje kuvuga ngo uriya muntu mu byukuri nubwo ari gutambutsa zira message ariko ntabwo ari umukozi w'Imana nizere ko uyu munsi babonye igisubizo yego ikibazo nashaka kukubaza bwa mbere utangaza ko ugiye kuba umuvugizi mushya w'idini ya ADPR mu gihugu cy'u Rwanda hari abantu Imana yari yaguhaye message zabo uvuga kuba pastori bakuye mu myanya yabo ese amasengesho yararangiye yarasenzwe byagenze gute bo amasengesho nakiriye hari abo twasenganye hari abo nasenganye nabo hari n'abandi bambwiye ko bazayatangira mu kwezi muri uku kwezi kwa gatanu kuko ari abayasenze mwakura kwezi gushize hari n'abandi bagomba kuyasenga muri uku kwezi tunakiriye twavuganye nabo rero yarasenzwe n'abandi bagomba gusenga kuko ari itegeko ry'Imana ndetse narabashimiye cyane aho muri mwumve ngo ndi kubasengera cyane kubera ko mwumva ijwi ry'Imana mwumva icyo Imana ibatumyeho murampamagara musenga amasengesho hari n'abo twasenganye Imana ibaha umugisha namwe mwambwiye ko muyasenga muri uku kwa gatanu mugire vuba muyasenge kuko gukora kw'Imana kuregereje Imana ivuze ijambo ibishaka ko murikurikiza kugira ngo isoze icyo yagambiriye murakoze Daniel uyu munsi watambukije message urangije uvuga ko
abantu bakuye mu myanya yabo uzayibasubizamo ariko nanone ubategeka amasengesho yo gusenga ese ayo masengesho nayo gukumira kirogoya ayo masengesho nayo kwambara imbaraga sinzi nigeze kumva uvuga ibijyanye n'inkoni ndetse n'amasengesho abantu bakomeje kunyandikira bambaza bati se bimeze bite ibijyanye no gusenga amasengesho no kugira ngo tubone imbaraga tuzabona uburyo twakira inkoni ese bimeze bite ubundi no kugira ngo bongere bambara imbaraga bongere bagira n'ubusabane n'Imana kuko ari abantu bacitse intege bitewe n'imyanya yabo bakuwemo barananirwa bagira no gucumura ariko mu masengesho no kugira ngo bongere bakire izindi imbaraga nshya z'Imana kugira ngo bakire ino nkoni bashumbe itorero ry'Imana kuko Imana yabibahamagariye urakoze cyane reka tugushimire Imana iguhe umugisha asanga isano yego